Agahinda ni inshuti itajya insiga. 20 n'imisago tugendana, niyo ndi kumwe n'abandi ntikahava, njye nako turi abadatana. Agahinda kanjye twibanira bucece, niyo hagize igikoma ndanuma. Ngaha ntitwahungabanye, hatagira umbaza ibyo kwihangana. Ese ko agahinda kadasobanurwa, muragira ngo mbabwire ngo iki? Kugira ngo nintabana n'agahinda mbane nande ko bose bashize? Mu mihanda nyabagendwa turagendana, mu birori aho imfura ziteraniye singasiga. Nkizihirwa n'inseko bakagira ngo turi kumwe, ntibamenye ko ndi museka ashira. Agahinda kituriye mu magufa yanjye, kakayavunagura numva sinkome. Aho kuniha nkanika nkaririmba, abanyumva bataragorora umuhogo. Niyo ngaragiwe mba nkikijwe n'agahinda, irungu ryanjye ntirikangwa n'agakungu. Niyo abandi baseka ndareba nkabura abanjye, nkabura uwampetse, nkabura abo twareranywe. Iyo ngize ngo ndaryamye sintora igitotsi, niyo ndose nkababona bose nkanezerwa, birangira tugaramye mu muvu w'amaraso, imihoro n'ubuhiri bituri hejuru. Erega ubwo kandi uraje umbwire ngo ndakabya, winyibutse ko hashize imyaka ishyira mirongo, wimbwira iby'agaciro no kwiyubaka. Wowe rwose wimbuza kurira utarampojeje. Erega ibyo byiza unyereka ndabireba, amatara atatse imihanda isize amabara, abeza b'i Rwanda buje icyusa n'ubumanzi, ariko iyo si ntabwo ariyo nge ntuyemo. Isi ngendamo si yo si ntuyemo, iyo ntuyemo nge ndayibona ariko wowe ntuyizi. Mu bakobwa beza b'i Kigali nabuzemo Nyange, mu bihangange by'ubu nabuzemo Rwema. Akazu k'iwacu kari gato gatatswe n'isuku, abishi b'abantu bahinduye iwacu itongo. Uru ruzu ndarugenda rukanshobera, data na mama barara he? Abavandimwe barihe? Harya uyu munsi ni iya 7 Mata, cya gitondo urupfu rwatwigabije rukaturya, ababisha baririmba ngo isi n'ibyayo ni ibyabo, ngo twiteka twaciriwe ni ugutsembwa. Uyu munsi twese turagira tuti kwibuka. Ndibuka, ndibuka kandi ndibuka rwose, ndibuka abanjye ntigeze nibagirwa, ndibuka urukundo nkababazwa n'urwango. Ariko nkundira nanjye nkwibarize, ese nawe uribuka? Wibuka abacu bazize izina batiyise? Wibuka abacu bazize urwango? Ese ko twibuka twiyubaka, wansanze tukanibuka twubaka, tukubaka ubumuntu n'ubuntu, tukubaka ineza itemba amahoro. Dore njye agahinda kanciye intege, ariko niba wowe ukibasha guhaguruka, nkundira twubake muntu agwize inema, maze yange urwango akunda urukundo. Uyu munsi ni iya 7 Mata, turibuka cya cyago cya jenoside yakorewe Abatutsi, abacu i Rwanda bazize izina batihaye, abo duhuje umurage w'ubunyarwanda. Uyu munsi ni iya 7 Mata, turibuka abavandimwe, turibuka ababyeyi, ariko kandi turibuka u Rwanda n'abarwo. Cyo ngwino tururinde guhogora. Dore kandi nari nihanganye none biranze, agahinda karanize ngo nindekere aho, guhungabana byo ndabisanganywe, ariko reka nifate ntahahamuka. Komera uwacu kandi utwaze gitwari, ugire ubutwari butari ubwa kagarara, ahubwo ugire ubutwari buharanira icyiza, uburenze impinga ikibi hataba abantu. Nitwa Umwagarwa.